bakunzi ba One Kesho muri kumwe nange Teta Olga nkuko mubimenyereye dusanzwe tubagenera ibintu byinshi harimo One K Focus harimo Challenge harimo Karaoke harimo n'ibindi byinshi byiza twabateguriye by'umwihariko rero uyu munsi tugiye kuganira kuri One K Focus aho turi buganire n'urubyiruko rugiye rutandukanye mu mpande nyinshi urwo rubyiruko rero rugiye kutubwira impamvu rukora ibyo rukora niye mpamvu yabateye kuba businessman niye mpamvu yabateye gukora itangazamakuru n'abantu benshi bagiye batandukanye tugiye dufata hano mu gihugu cyacu bagiye kubabera icyitegererezo ndetse n'icyitegererezo ku rubyiruko rwa hano mu Rwanda ndetse no hanze mushobora kandi kudukurikirana kuri social media zacu muri kubona hano hasi aho mushobora kutwandikira ndetse mukaduha n'ibitekerezo ikiganiro nta kindi ni One K Show. Mission yacu ni ugukora ama mobile application cyangwa web platforms ziri kuri standard shobora kuba iri international urabona nk'ama website menshi bakora mu Rwanda ushobora gusanga ari meza ku Rwanda no kuba yajyana hanze ugasanga ntabwo ari kuri standard nk'izo hanze so mission yacu ni ukubuildinga ama app cy'ama website kujya ashobora kujya hanze akaba afite n'ubundi za standards za ama website ari international. Njyewe nshinzwe UI and UX bisobanuye user interface and user experience ni ukuvuga ngo ni ukuntu ama application cyangwa ama website aba asa nka look and the feel y'ama website cyangwa ama application. Hanyuma mwihisemo gute mwihisemo kugira ngo umwe bamwite CEO undi bavuge ngo ni wowe uzajya ushinzwe finance mwagiye mubikora gute twese duhura usanga abantu bafite passions zitandukanye cyangwa abantu bafite talents zitandukanye buri wese n'ikintu yiyumvamo nacyo yakurikiraga harimo abakunda ibintu bya finance niwe wabaye in charge ya finance yose harimo tuvuga bazi gukora backend frontend mbega buri wese n'ikintu akunda nicyo yajyagamo. Nakoze nitwa Lancelot Sheja nkaba nshinzwe communication hano muri Asamity Lab. Hanyuma rero ibintu bya IT genre muri iyo sense bon abantu babijuja nk'aho ari ibintu bikomeye cyangwa ibintu by'abahungu gusa ariko njyewe nka experience mfite hano muri Asamity so uko ibintu biba byoroshye ku bwanjye nta kintu cyoroshye mu buzima ariko icya mbere ni ugukunda ikintu ukagishyiraho umutima wawe wose ushobora kuba muri ubwo buryo nta kintu utagerayo ari nayo mpamvu n'abakobwa bumva bakunze IT n'ibiki byose bakagombye genre kubikora kuko babikunze atari uko bigoye cyangwa bikomeye ushobora kubikora kuko babikunze hanyuma bakareba outcome. Hanyuma iyo witekereje nko mu myaka 15 iri imbere witekereza nk'aho uri hehe? Iyo nitekereje mu myaka 20 iri imbere nge nibona nk'umuntu uzaba ufite sinzi ukuntu nabipicturinga muri aka kanya kugira ngo mwese mubyumve ariko mba numva nzafite nk'ikintu cyagiriye akamaro at least nka 75% y'abanyarwanda including abana batoya genre mubona aribo nibo bakagombye kuba bari supported kuko n'ubundi nibo future numba numva genre nka 75% y'abana genre hari icyo nzakora kikabagiraho impact kugira no muri future iyo 75% izagire n'abandi bantu izafurewasa gutyo u Rwanda bizamuke. Hanyuma iyo bigeze kuri kote y'ababyeyi cyangwa se y'umuryango muri rusange
niyihe reflection batanga ku byo uri gukora aka kanya? Bon, de mon côté, ku babyeyi banjye ngewe baransupporting nta kibazo. Ariko hari nk'abandi bana genre iwabo baba batabyumva bakumva bakumva bashyira nko mu murongo wabo wenda icyo atekereza akumva n'icyo umwana nawe yakora. Ariko nk'ikintu ngemba mbona cyangombwa ni uko ari ababyeyi n'abana bakagombye guhuriza hamwe ibitekerezo, genre icyo umwana afite n'icyo umubyeyi afite bakagihuza karaka ari ikintu cyavamo. Ababyeyi ntibatuma ibitekerezo byabo bitsikamira iby'abana babo, kuko akenshi n'abana nabo baratekereza kandi bafite ama goals n'ibintu bashaka kugeraho. So amazina yanjye ni Yemi Munyaneza, nkaba ndi head of sales and marketing muri Osamity Lab, nkunda ibyo nkora muri make. Utagiye kuvuga ikintu cyiza, gukunda ibintu ukora. So winjiye gute muri Osamity? Osamity Lab twari tuziranye kuva kera, so nabonaga ari abantu nyine bafite ama idea bashaka gukora ibintu bitangaje, nanjye nkaba ndi inshuti yabo dukorana utuntu tumwe na tumwe. So ariko nyuma naje kujya kwiga baraza gutangira nize muri African Leadership University muri Maurice, nyuma nza kugaruka nsaba ko najoininga kugira ngo mbashe kuba part of the change makers muri Kigali. Niyo mpamvu nahise nyinjiramo muri sales and marketing. Hari ibibazo Afurika izagenda ihura nabyo mu myaka irindwi, harimo traffic jam, harimo utuntu twinshi dutandukanye. So tujya ngo turebe niba hari solution za technology twakoresha muri ibyo bihugu bishobora, ku buryo nibura ibihugu 20 byo muri Afurika cyangwa 25 tukaza dufitemo amasolution yacaye marakora. Ashobora kuba ari muri health, ashobora kuba ari muri transport, ashobora kuba ari muri education, amafield yose ashobora, kugira ngo tubashe gukemura ibibazo bitandukanye. Ibi ngibi bizadufasha, niba turimo turakorera muri Afurika bizadufasha yuko amafaranga azakomeza kuzenguruka mu Nyafurika, nyuma arimo barapenga ino service kurusha uko bakoresha solution zivuye i Burayi cyangwa zivuye muri Amerika. So gukorera muri Afurika niho dukunda, niho iwacu, niho tuzakomeza gukora. Niyo mpamvu dushaka kwisobanura muri ibyo. Wakanda Nation. Nitwa Giraso Jo Christa, nkaba nkora umwuga mu bwubatsi. Umwuga nkora witwa landscape design, bivuga gutunganya hanze inyuma y'inzu, gutunganya ahantu abantu bahurira ari benshi, no gukora interior design, gutunganya mu nzu n'imbere. Ako niko kazi nkora. Ubutumwa nari mfitiye urubyiruko uyu munsi, inama nabagira nk'urubyiruko bagenzi banjye, ni ukugira intego mu buzima, ukamenya icyo wifuza kuba cyo, umwuga ushaka gukora mu buzima, ukamenya intambwe ugomba gukora kugira ngo ugere kuri ibyo byifuzo byawe kuri uwo mwuga. Ukamenya se nakwiga ahe masomo, ese nashaka ubumenyi mu biki, nagira experience y'imyaka ingana ite kugira ngo ngere aho nifuza kuba ndi. Ubundi ugashaka n'umuntu waba warageze aho hantu wifuza kujya, akakugira inama ukamwigiraho. Ikindi nakongeraho ni uko ibyo byose iyo ubikoze ugashyira n'Imana imbere, yari ibintu bihesha Imana icyubahiro, buri gihe ubigeraho neza. Urakoze. Hi Jodi. Hi, how are you? Good. Nice. Who's Jodi? Jodi is a 29-year-old presenter producer at CNBC Africa who likes to play with dogs on his spare time, travel, fashion, try out things with fashion and poetry, yeah, as you mentioned. Okay. Yeah. Right, so my advice to anyone watching this, whether young or old, would be it's okay. It's okay to fail. It's okay to make a mistake. It's okay to look back. It's okay to regret. But it's not okay to be stuck in the same position. So we have this perspective where when one thing doesn't work, we either try to blame one thing or another. But given the couple of years that I've tried and failed and tried and failed and failed and succeeded to fail and failed to succeed, all those, I've realized that consistency always outweighs even talent and a lot that most people think are critical for success. Just work hard, trust the process. You can't get everything now, just trust the process. Some things you can get, some things you cannot. And remember to stay very grateful, very humble and very prayerful. You have to always remember where you came from and who gave you what you have now, so that you know what you need for later or what you need to be thankful for. So that's about it.
banyita Karen Bugingo nkaba ndi umwanditsi benshi bakaba banzi nk'umwanditsi wanditse igitabo kitwa My Name is Life muri iki gitabo mvuga ku ni nk'ubuhamwa bwanjye nsangiza abanyarwanda n'abandi benshi uko narwaye kanseri nkiri umwana mutoya kugeza ubwo nyira so icyo gitabo kirimo ubuhamwa bwanjye bwose kuva uko byatangiye nuko naho ndi ubu ngubu mu buzima ugishaka kikaba cyaboneka ndi n'umunyeshuri muri University of Mount Kenya, Mount Kenya University, Kigali Campus, and nkaba no mu buzima busanzwe nkunda kwandika. Impamvu ndi hano ni ukugira ngo nganirize bagenzi banjye babwire bakangurire nk'umwanditsi akenshi dukunda kwandika inkuru zo kugira ngo dushyiremo imbaraga abantu tuhumurize abantu urubyiruko ndetse n'abandi bantu batari urubyiruko ariko ari inkuru yo guhumuriza abantu njyewe cyane cyane nkwangurira urubyiruko kusangiza bagenzi babo inkuru zabo z'ibyo baciyemo kugira ngo babahumurize babakomeze mu kirimi cy'icyongereza byita encouragement so ni ukugira ngo batange encouragement hope ku rubyiruko kugira ngo nabo mu nkuru zabo batanga zikomeze abandi kugira ngo bamenye ko nimba hari umuntu waciye mu bintu bikomeye runaka nanjye nabicamo kandi nkavamo mfite imbaraga ikindi ni ukugira ngo tube urubyiruko hano mu Rwanda tuvuga amateka yacu kenshi abanyarwanda tuzi hanze bazi ko turi igihugu cy'amateka y'ibyabaye kera mu 1994 ariko nk'urubyiruko ni umushinga wacu wo kugira ngo hanze abantu bamenye ko mu Rwanda tugira ibindi bintu byinshi so nkaba nkangurira urubyiruko gukunda kwandika cyane cyane no gusoma mukandika tukabwira abo hanze ukuntu dufite igihugu cyiza cy'u Rwanda tugasangiza abari hirya no hino ibyiza bitatse u Rwanda so byose twabikora tubishyizemo imbaraga twandika tuvuga iby'u Rwanda n'ibidukikirije byose. What's up mwongeye kwirirwaho nizere ko mumeze neza iri One K Show twongeye kubagaruka rara uyu munsi tuba tubafite ibintu byinshi bishasha ndibaza ko buri munsi iyo mumbonye muhita mutekereza ko hari ikintu gishyashya nabazaniye watsi ni nk'uko rero bisanzwe bimenyereye muri One K tuba tubafite ibintu byinshi tubafitiye street challenge tuba tubafitiye street karaoke ibintu byinshi bigiye bitandukanye vuba no muzabonamo ibi amasegment amwe agiye atandukanye ariko uyu munsi tubafitiye iki muri kumwe na Orphe Bayo abenshi bakaba bazi kukabyiniro keza cyane na 007 tubafitiye iki uyu munsi ni mu kanya right habibi come close sweetie mugire ese wari uzi ko wansonze mami n'ukuri sinyiriho oyanjye sinibuka kuko nabagaho narakumenya sadiki yari nyingiye imitima yahuraga oya ndacyakunywara sinshaka no kubitekereza kuba nakubura baby you my love wewe baraka yangu ibyiza byose nabiboneye muri wowe yaba wenda amarira yasobanura be ngurukundo nkukunda ono sinazigera mpota sinibuka uko nabagaho narakumenya
tariki yaringiye mitima yaburaga oya oya nacho kumura ndi red mura ndi ready could we give you you need them Mama, yibarutse ubuye ta gakobwa keza yabaye rekiro bisubirwaho n'abavandimwe bateranye data yica umucyara amwenyura mawe amatajya agira nabi njya n'ikiyo sho nk'ababara agaca mu cyumba kana ka mama kitakoze njya nkuririra cyane n'ukutama icyose yose uzavuze wakuze uri nyiri ikimero ye wanishaga n'igihagarara wahuye n'inzitizi kwariye by'umugera abanje gutwara dawe nyuma y'igitaramo mawe Yesu minyi gidyo banga ko wabaje mwishu namenye gidyo banga ni mambo ruko mutwara kabona morango hata gukuno muri muri shuri wanje singwanka nubwo rubanda bakivanga bancanga isusuma cenge mu maraso ya babu namu HIV ubwo buzima busa nuburangiye utangiye kwibera umusa fesho mu mageto y'abakobwa ina urara kabiri iyo basa batunze basasa kunyamakanyogwe nyiri toto nyirawasoze Chigali, nyiri kimoyo ushamari bori munege zakora iki ngubu ni kuruto watawe mwene nyoko nyigutegeye amaboko menshi ngo ndakuririra piska mo akira kagatambari anagura marira chichika wibabasa umutima wawe kuru rugeze ubwo sisa zibirayi ntizabura twamenye ko ku mukobwa ari utundi nkenerwa nk'amavuta tari kosikuru ku murwa sayizi ibiciro ngo utagaragara nk'awurisha atoba kampusiro zikakwanikira si ugusaramura susora mwibasira sinonce banyamurya abana si ugusangira baracuranwa ubu wabuze intama n'ibyuma ntukitaye ntukiri kuri topi igisigaye n'ibimenyetso nawe ukwitaye tujye twasangiye ubuto Guru Rujyana ufite ku isi ndacyakuruma ku bibazo waciye muri muraruka zingeraho ni nk'akanyarira jisho ngomba kwitukura simfite amagambo yabivuga uko mbitekereza buri inzozi zanjye zakumanwa ese mbyite paradizo sinyitandukanye umunsi n'ijoro kuko nibanira n'akazuba iminsi yanjye yorari sande malayika malayika nakupenda malayika malayika ya love bi ugukunda Alright, nizere ko ibintu byari sawa cyane abashanye barimba nka malayika na pura fan ibintu byari sawa cyane mubona ku buryo batipe barimba kabisa bafite talent alright why not wo kugira shaka kubijyamo hanyuma nawe ukaryoherwa nyuma ibiri kagenda neza cyane alright ikiganiro ni 1K ari kumwe na Orfe Bayo CEO na kagaruka peace
this is Danny nkabandi hano mu Buhinde aho tugiye kuzajya turebera hamwe ibikorwa by'abamwe mu rubyiruko rw'abanyarwanda ruba hano cyangwa rwiga hano mu Buhinde ese waruzi ko yuko hano mu Buhinde abanyeshuri bavuye nko mu Rwanda batazi guteka cyangwa se batazi no gutwara igare ubu ngubu basigaye babizi cyangwa basigaye bazi no guteka cyangwa nibindi byinshi birushijeho ibyo tuzatubirebera hamwe turebe n'ukuntu bishima hamwe hagati yabo n'ibindi bintu byinshi cyane tutazi wenda tuzajya turebera hamwe yeah this is Danny and this is 1K rero hakaba hagiye kubera tumwe mudushya twabaye hano ukaba wumva niyo ndirimbo ushobora kuba uyizi kuci kuci kotahe iyo ndirimbo urayizi right iyi ndirimbo rero bakaba bari kwenjoyinga abahinde nabo ntago boroshye mu kwenjoyinga yes tukaba twayitwegereye hano bamwe mu bahinde baje kureba hano cyangwa kuruhuka hano mu Buhinde 1K and me, I'm Danny. I'm here with my friends who is going to tell us. What's your name? Ashmeka. Ashmeka. Hi, this is Ashish. Ashish. Mr. Ashish, what are you coming to do here? I just came here because it's a long weekend for me. So I just came here, just roam around. Yes. And you coming from here like enjoying the sea like that? Correct, correct. To enjoy the sea atmosphere. Did you know Africa? I have heard, but not visited yet. Okay. Yeah, we know very well, Nelson Mandela. Nelson Mandela. Okay, and then I can ask you, did you know country called Rwanda? Sorry? Rwanda. Oh, Rwanda, this I heard first time, I heard Uganda. Uganda. Yeah. Okay, Uganda is neighbor country of of Rwanda, and Rwanda is a good country with a good people. Okay. I just invite you to come and visit Rwanda. It's amazing. Will you arrange my tickets and passport? Don't worry. Don't worry about it. About tickets? Okay, we can share. But about the visa and everything, just we can arrange. Okay. ATM igendera mu modokari ahantu hose habaye ibirori ushobora kuyikoresha nka ATM rero no kuvuga banki ya ariyo yose ishobora kuzana ATM ahantu hose uri ni ibintu byiza cyane ushobora kubyigiraho nka banki yo mu Rwanda ukaba wabikorera ahantu hose habaye ibirori ikintu cyose ku buryo umuntu wagendanye ATM iwe adashobora kubura amafaranga n'umunsi n'umwe ahangaha turi ni mu Buhinde this is 1K stay in touch Iki kiganiro cyari 1K jyewe nkaba nitwa Danny hano ibyo mwarebere mu Buhinde ni byinshi cyane ariko nta kintu mu by'ukuri mwabonye kuko hari byinshi tuzabonera hamwe ari by'abanyafrika bakora ari by'abanyarwanda bakora ndetse n'iby'abahinde bakora urubyiruko rw'abahinde rukora ibintu byinshi cyane kandi ntago ruba rurambirije ku mirimo cyangwa se ibindi bintu byinshi tuzigiramo byinshi rero muri 1K hamwe natwe twebwe nk'urubyiruko rwiga mu Buhinde ntago natwe twicaye tuzayatubereka bimwe mu byo twagezeho this is 1K My name is Danny. Stay in touch. Hi guys. This is 1K Malaysia. Igihugu kiri muri Asia, igihugu kinini aho abanyarwanda tugurira hamwe tukagira igikorwa cya entertainment aho dukina tugahura abanyamahanga bakaza kutugana
ubwo twagize igikorwa cya basket aho twahuriye tugiye entertainment byari byiza cyane ubwo twari dukunda 1K Malaysia twari twifuje kujya ngo tube twasangiza bimwe mu byo twishimisha aho tuba turi ntabwo twaje kwiga ariko twakoze n'ibindi byose ukwiga gusa hari igihe duhura tugakina tukaganira tugahuza umuco nk'abantu baje muri iki gihugu ubwo rero turaza kubuza tureke undi gukira mwakoze gukurikirana ikiganiro mukunda muri benshi mwari kumwe nanjye Tita Olga mbonereho gushimira abamfashije bose mu kugira ngo iki kiganiro kibashe kubageraho ari cyiza ndashimira producer director wacu David Mutabazi ndashimira kandi aba presenters batandukanye twakoranye harimo Jamela na Ofi na Darius ndashimira kandi hano hantu twicaye heza Acacia Book Cafe kandi ndongera gushimira abantu bose batwemereye bakitabira ubutumire bwacu kugira ngo tubashe kubagezaho ikiganiro cyiza kandi kiboneye mwari kumwe na 1K Show rero abanyarwanda turi twaje muri mwezi kwiga tuza dufite komeza nabwira guriya nari ngize iyo kazi mbere nayo nari kubwira iyo ngize gutya ubyumva okay no.